twongeye kubashimira no kubasuza aho muri hose ibihugu byose muherereyemo muri kwibaza ngo uyu munsi tubafite iki tugiye kuba iki ariko tumanza gusuza abantu bari ku migabane igiye itandukanye Afrika Uburayi ndetse na Aziya abo bose badukurikirana ni inkoramutima cyane ariko reka tubabwire isanganyamatsiko tugiye kuganiraho isanganyamatsiko tugiye kuganira ni abana bihakana ababyeyi babo bitewe n'aho bari cyangwa se nibyo barimo cyangwa n'abantu bari kumwe nabo Kamuni Kumenangi, Credits in Zizana. Raymond. Kuri iyo ngingo urimo urabyumva gute uri kubisesengura ukumva ukuntu bimeze aho umwana ashobora kwihakana umupapa wiwe kandi papa wiwe yenda ari we yarihirinze yarakoze buri kimwe kugira ngo abashe kugira ngo umwana amere neza ariko umwana yaba ari kumwe n'abandi bashuti be babona ameze neza ariko papa atameze neza akamwihakana ibyo nibyo ngiye mbifata icyaha ibyo ni icyaha gute se umuntu wakubyaye wakugize ukuri ko ngo ukumwihakane tunabwira abantu badukurikiye nabo babane natwe batubwire ese wowe kuri iyi ngingo tuvuze hari ubuzi byabayeho cyangwa se hari inshuti yawe ikora ibyo bintu turagira ngo mutwandikire muri comment mutubwire Claudette wowe uri kumva bimeze gute reka mpere kuri kano kantu hari umugani bagiye baca mu Kinyarwanda ngo amazi arashyuha ariko ntiyiwagirwa ntiwamebo ni ukuvuga ngo mu gihe icyo ari cyo cyose utabashije kuba wakwishimira ababyeyi bawe cyangwa se abakubyaye cyangwa se famiye yawe ntacyo uri cyo gute se ahubwo ngo ndi kumwe ngo ni akanaka cyangwa se umuntu ari kumwe n'akanaka nagize akavuga ngo nimba urabona wenda nk'urugero umwana wiga muri interina mana uga muri interina aba yaragiye akajya ababeshya akabwira uburyo wowe wenda baba mu mayetaje akabwira uburyo ki wabo nyine harenze rero nta cyo gihe ku gihe cyo gusura kuri visite ne visite igeze wenda ababyeyi be bakamubwira ati tuzaza kukureba aho ngaho rero niho biba bigiye gupfira cyangwa se no kwangirika ugasanga rimwe na rimwe yanze kujya ute ko ababyeyi be baza kumusura munyohereza udufaranga kugira ngo mutazaza ukajya baha impamvu zitumvikana kugira ngo nyine batazaza ngo benshodishinge ku bashuti biwe kubera yuko wenda yabiyemeyeho cyangwa se wenda yarababwiye ati wacu dufite imodoka tugize ute nyine ubundi kugira ngo umwana yihakane umubyeyi we bituruka ku byo yigaragaje kuba ari kumwe nawe nyine ubwiyemeze kwishyira mu isura itari iyawe icyo nicyo cya mbere gituma umuntu yihakana ababyeyi njye rero ibyo ni byo mba ntakunze ariko nanone hari umwana ushobora kwihakana umubyeyi ariko biturutse nanone iki ku mubyeyi ese umubyeyi yenda nimba araza gusura umwana yasinze uwo mwana arasigara gute mu kigo akavuga ati akawenda akavuga akaba ariyo mahitamo yiwe avuga ngo njyewe ntabwo ndiyereka abantu ko umubyeyi akagera no ku kigo umwana akaburirwa irengero ese koko birashoboka ko umubyeyi ashobora kwibuka yuko arajya gusura umwana yasinze oya barahari bashobora kugenda ya uwo muntu wikundira agacupa cyane kabisa ashobora kunywa kamwe cyangwa tubiri ariko ntabwo bivuze ngo ari guhita asinze erega uko yaba ameze kose n'iki ni umubyeyi wawe ibaza umubyeyi wawe sinzi ngo akora iki ukumva ko icyo ari cyo cyose akora yabashije kukugeza aho ngaho uri utari gushaka yuko bamubona urumva umubyeyi adakomeye wewe warangiza mugenzi ngo kwanga ngo kubwerekana ahubwo si ubwo urinde oya hari igihe usanga umwana wawe ku kigo uri umutsaperi uri umuntu nyine wambara imyenda igezweho uri nyine kamanze mubwire uri muri fashion uri muri ajasi y'ikigo y'abantu berekana nyine imideri ariko watekereza uburyo muzehe wawe araza kukureba ukavuga ati aha ndahati baba ati baraseka sindabakira urabizi ibintu byo ku ishuri ukuntu biba bimeze iyo visite irangiye ku munsi wo gusura urangiye ebana abanyeshuri ku munwa ebana amakuru aba agenda ariko njyewe izindi nk'uwo munyeshuri ntabwo narwana nuko nyine ndiwe umubuze kuza cyangwa ndiwe umwihishe abuze ikintu narwana nacyo narwana nuko ahubwo n'ubundi ajya kuza bavugana ahubwo ntubwira ati
vya cyangwa se meri bigenze gutyo aho kugira ngo aze kuza nwageze kwisha cyangwa se aze kumwita ngo umukozi wo mu rugo baharerega abandi bagiye nko muri misiyo urwumva wagiye nko muri misiyo ngo niyo mpamvu muri mpamvu bohereje iyo ngo ugasanga uteje intimba ababyeyi bawe batazigera banibagirwa noneho ibaze noneho uwo mubyeyi umunsi noneho muteye umujinya noneho akaza akisaza tugiye noneho ntarwo azibuka gukora ngo iyo bagabaga hari ukuntu ngo abantu bakuriye bwabaga akagenda agashaka n'umuturanyi akamutera n'agatenge kaza kugira ngo ataza kugusebya ariko wowe ukanga nyine ntunyurwe bitewe nuko n'ubundi ntago wanyurwa nuko ari cyangwa se nuko iwanyu muri n'ubundi uko kutanyurwa uko yaza ameze kose ntago wanyurwa kuko we hari ukundi kuntu wumvusha ashaka ko yabaho kandi uko nguko wumva ko ashaka ko yabako nta bushobozi afite bwo kubigeramo ese umuntu azaba akwishyurira minervale ari uko wenda yahiriye inka yabyaye yagiye amata ikama niyo agenda akagurisha akabona ya minervale yawe noneho wowe ushaka ngo abe wa umumama urikumva ubyuka mu gitondo agakaraba akisiga makeup yarangiza akambara agakanzu keza akambara hotel high heels noneho nurangiza akajya mu kamodoka akagatwara ariho bitwaye akagenda akavuma ageza muri parking ahakorera niwe ushaka kumugiraho none si ibyo bintu koko urumva biri buhure oya ariko hari niwe umwana ushaka kubikora gutyo kubera papa yamutunguye hari abantu bakora yashatse kumukora surprise cyangwa se kumutungura ntibirwe bavugana kuri telefoni cyangwa se ngo nzaza kugusura ibaze n'uwo mubyeyi ugukorera surprise ahubwo ngende nkawe nabyandika no mu mateka nkavuga ati ahubwo ntuhamagara n'ikigo cyose ati mwebwe muze murebe mwebwe vye yaje kunsa ntabwo narimbiza bisa nk'anabiririmba bishoboka nabariya batanga ngo kuriya haba hari mu banyamakuru mu kigo bavuga ati inkuru mugomba kuyigira iya mbere umuntu wifataho akaguha surprise hari n'umwana uma imyaka ye yose yize mu kigo atarasurwa n'umubyeyi yarabuze n'uza kumusura yambaye ibirenge none wowe ubonye uramubonye ushaka akanahagera icyokora cyo tunabwira abantu badukurikiye mutwandikire cyangwa se mujye muri comment mutubwire nimba ibi bintu turi kuvugaho ni ibintu bikunda kubaho kenshi cyane ugasanga umubyeyi niwe muntu ushaka ko uwo mwana we aba mwiza bitewe cyangwa se n'imyaka umwana arimo akumva ko umubyeyi we atayinyuzemo akumva ko yaba umwana we akatekereza umubyeyi ko ashaka kubaho gusa abantu hari umwana njyewe nzi wihakanye umubyeyi bitewe n'ukuntu umubyeyi yaje ameze asa n'abandi yenda abandi bazi icyo gihe hari inama y'ababyeyi abandi baza mu mamodoka abadafite amamodoka yabo bakodesha amamodoka nk'abaturuka i Kigali bazira mu modoka imwe akamoto yageze no mu kigo n'ibirenge sinzi niba karamusize mu gasati umwana birangira ariko birangira yakwepye umubyeyi ubwo kubera yuko we atigeze ajya gutira imodoka cyangwa se sitashatse nk'umushoferi ngo amwishyure aramukwepa ahubwo yakagombye kugira n'isoni nukuri yakagombye kugira isoni ibaze yemeye aratega sinzi n'inshuro yateze uri kumva ushobora no gusanga nawe ku gatoki yategesheje yanakagujije ati nkunde mbona umwana wanjye atazava ku kigo avuze ngo nta muntu wigeze ungeraho kuko abenshi hari igihe babikurana ugasanga babigiriyeho ikibazo yanajyana no mu rugo umubyeyi ajya amubwira ati iki ni iki ati sibundi wowe ni kangahe ngo ubona ku ishuri cyangwa se yanatsindwa ati sibundi ndatsinda ngo ubimenye wowe uza ku ishuri kangahe ariko ibibazo uwo nguwo we noneho ntashaka yuko n'umubyeyi ahagera urumva icyo kintu ahubwo ngewe isura yandi nk'uwo mubyeyi nimba nabyenza ni nimba nagenda ahubwo noneho nkabwira ku kigo ati mumpe icumbi ndebe ko atazagaruka ku ishuri ariko nkunde mubona maze ubwo bwiyemezi afite bushira nubwo n'ubwiyemezi no kwigira abantu batari bo wowe ushaka mbese umubyeyi wawe noneho ariko mugurire nimba wenda utashaka ko bagabona ko ari igikara cyangwa se ari inzoba cyane
shaka uburyo kigenda bamukoreye plastic surgery ubundi noneho ahindura isura. Oya, hari impamvu nyinshi zishobora gutuma umwana ashobora kuvuga ati uyu mubyeyi nese nk'ubu nk'umubyeyi yenda uri kudukurikirana cyangwa se n'umuntu uri kudukurikirana yenda afite n'umubyeyi yenda w'umushugadadi afite umwana warabizi neza ko afite undi mukobwa biga ku kigo kimwe urumva biga ku kigo kimwe noneho ni umunsi wa visit cyangwa se ni umunsi w'inama urumva ni gute nk'umwana wowe wakanganira ibyo bintu ushobora no kuba ufite amakuru ko ataje kureba ataje gukurikirana wowe yiziye mu nama y'iki y'uwo mwana abereye shugadadi bigatuma avuga ati njyewe aho kugira ngo bigende gutyo reka parike mvuga ati wenda uriya ni toto wari uje buriya se umubyeyi wanjye kubera bite akurikije n'uko yari aje kwirebera uwo mwana wundi w'umukobwa bakundana ahubwo ndumva ibyo ngibyo byo bimeze nk'intambara ndumva ibyo bimeze nk'intambara iyo hagati y'umubyeyi n'undi ari aho ngaho uzi ukuntu yabigenza ubwo nagenda nkicara mu ba mbere noneho akavuga ati aje kureba uwo mbebe wiwe nimba reka bari kumwita iyo nana yiwe uri kumva noneho nanjye nkicara mu ba mbere akanga kuvuga ati yaje ari umubyeyi wanjye noneho nanjye ahubwo nkagenda nkavuga ati none se papa amakuru ari kumwe n'uwo mubyeyi oya kuba ari umwana we ni umwana we ariko umwana we yanze igisebo cyo kubona afite mama we urumva afite mama we noneho afite igishugadadi afite umwana ku ishuri ungana n'uwo mwana we akundana nawe ku ishuri mama we niwe ufite tuvuge ni umupapa yenda oke hagati ari umupapa ari umumama ashobora kuba ari umumama ufite agasore aho ngaho ku ishuri afite n'umwana ku ishuri ashobora kuba ari umupapa ufite umwana ariko afite n'agakobwa ku ishuri aho ngaho ubwo se ubwo ari umwana ibaze ese uwo mwana urumva uko kwihangana kuvuga ati ngo afunge umwuka ngo apresente abandi bana ngo papa we kandi kumbi we arabizi ibanga ririmo aho ngaho yaje kwirebera ku gakobwa yenda bigana ahubwo umubyeyi ntanditse n'abagira usibye yuko bitanapfa no kubaho nta n'umubyeyi wapfa gukora icyo kintu nta n'uko bibaho we ntabwo bikora bibaho kabisa bibaho abantu badukurikiye batwandikiye yenda baba bafite amakuru y'abantu yenda baba bariganye nawe ibyo bintu byigeze kubaho cyangwa n'umuntu yaba azi muri karitsiye ibyo bintu byabayeho batubwire nawe ubwo urumva uburemere bw'icyo kintu babarumbwire nyine icyo ngicyo ni ikindi kintu ntabwo nzi ngo nabikubwira gute kuko ese uwo mwana afite ishingiro ryo kwihakana umubyeyi ntabwo nta n'ibyo mbona kubera yuko umubyeyi nawe urikumva umubyeyi mbere yuko aza kureba uwo muntu nimba ari umushugadadi wiwe nimba ari n'umushugamami wiwe simbizi urikumva mbere yuko aza aho ngaho kuhamureba yarabizi neza ko harimo umwana we even uwo mwana we yaranamubwiye yuko koko hari n'inama ntabwo umwana atigeze abimubwira uwo mubyeyi arabizi neza yuko haje aho ngaho aje ku ishuri hari umwana we yibyariye n'uwo nguwo bateretana si ibintu bibiri naza bariya bantu baba bafite n'ubwenge bya hatanu ndetse ubwo ngubwo reka mubaze uwo mupapa reka mwereke umupapa uwo mupapa waza kureba uwo mu bebi wiwe atereta muri icyo kigo kavuge ni nka segonderi ukumva abizi neza yuko harimo n'undi mwana we biga hamwe akaza akajya kureba uwo musheri wiwe mu mwanya w'umwana we urwitwazo rw'uwo mwana ni uguhita afata uwo mwanzuro kuvuga ati njyewe ntabwo anderekana n'abantu ko uyu nguyu ari papa ashobora kuvuga ngo ni toto urumva ni icyo kibazo cyo kuvuga ngo yitwaje njyewe ariko hari undi muntu aje kureba ahubwo uwo mupapa ahubwo aho hantu harimo n'ubwenge bwa hatari uwo mupapa ahubwo yavuga ngo ahubwo reka ngende nitwaje umwana wanjye kugira ngo nirebere n'iyo nana ahubwo agatwikira rimwe ahubwo akababwira ati mureke mbahuze murekane n'abahuze bamenyane noneho ntibizabe ikibazo n'inaza n'iyo ntanaza ahubwo bazajye bavuga ngo bane bana bari inshuti ntihazagire ikibazo kivuka urumva aho ngaho we ahubwo aho hantu iyo ako kantu ni kazima yaza ni kazima gute yigo ako ni kazima yaza akaza kureba umwana we akabyibuha urwitwazo rw'umwana akareba n'uwo mubebi wiwe cyangwa se nimba ari uwo mumama akabigira urwitwazo rw'uwo mwana we ko yaje kureba uwo mwana akareba uwo musheri wiwe urimo muri icyo kigo
ahubwo bikaba bibaye iko nyine bigahura ntacyo buzana n'umwe urwanye n'undi ibyo byo kuvugana ngo umwana ngo yihakanye abantu badukwitse baba babipanze ngo n'ibyene we ngabipange neza cyase uwo mwana nta kintu gihari cyo kuba yamwihakana aramuzaza akageso kiwe yarazi uburyo yanamutwara ntagire ikibazo bimutwara rwose ni gute arabizi ntabwo ari ikintu yababonye ubwa mbere cyangwa se ngo umubyeyi ngo yaje ngahita ngakundamo agakobwa aho ngaho cyangwa agasore ngo ngagiye guhita avuga ngo ndakarutisha umwana wanjye ntabwo ari ubwa mbere biba bibaye abasanzwe abazi bari kumwe rero abafite uburyo yabatwara kugira ngo agivuge ngo ngiye kumwihaka n'undi se ko ari ababyeyi biwe kari umunyina cyangwa ko ari se arabihungira hese ntabwo ibyo ntabwo uya kuvuga ngo muri ako kanya kuvuga ati nitoto ntabwo birakora ko ari umubyeyi we ariko hari ikintu kimwe urumva uwo mwana akoze uwo mwana yirinze ibihuha biraza inyuma yenda ababyeyi batashye bivuga ngo eyi papa akunda utwana papa wawe reba umwana ari gutereta uwo mwana ikintu yakoze mbese ari kurengera nyina cyangwa se nimba ari mama ari kurengera se ahubwo reka nkwereke urumva ibyo ngibyo reka nkubwire nanjye akandi kantu urabona hari ukuntu mu mwana rukumva abana batanyurwa si ubizi ko babaho umwana nyine akagera ku ishuri wenda iwabo bamuguriye imiguro ibiri y'inkweto rero agasanga wenda nko muri dore harara agasanga niwe ufite inkweto nkeya noneho akazabwira iwabo akababwira uburyo ki wenda yarwaye akababeshya n'ibikintu bike akababeshya bakamuhereza wenda nk'amafaranga yagura inkweto irenze iy'abandi muri aho ngaho bambaye noneho iki gihe ahubwo wenda cyangwa se ufite cyangwa se wenda nko ku nsengero hari ukuntu abantu bajya mu makorari uri kumva yamara kujya wenda nko muri korari nabo habamo ukuntu ko kwirana wenda ukabona abandi bambara utwenda twiza bambaye barasobanutse imisatsi yabo isutse cyangwa se wenda abasore barimo bambara udukweto tugezweho inkweto yose ije baba yambaye wowe ukabona nyine umeze nk'uwasigaye kandi wenda udafite ubushobozi ntabwo ukazi ufite bwo kuba wabigeraho noneho umwana akavuga ati ngewe rero akazavuga uburyo ki wenda nta n'ababyeyi afite muri iyo korari aba ntati ngewe nta babyeyi mfite mbana kugira ngo nyine bakunde nyine bamugirire nyine bamugirire imwe bamwadawute nyine aba ku mwadawute iri muwe irikumwe agakora ako kantu ko kuba yabeshya kugira ngo nyine nihagira n'urenze ufite ubushobozi amwiteho kugira ngo nawe yisanishe n'abandi barimo aho wenda bamugurire bya bintu nawe agendere muri icyo kigare cy'abantu nyine bari muri icyo cyiciro noneho ugasanga wenda baramubwira ati none se wazaretse nkagusura bamwe mu bo babana wazaretse nkagusaka kubwira ati ngewe mama cyangwa se abapapa tubana ni aba businessman ntabwo baba bahari ubungubu nzakubwira umunsi waba uzaba uhari bakazategereza ko umuntu azabajyana iwabo kuko abantu bo muri korari bagenda basura noneho icyo kintu ukumva iki kintu umwana ugifite uwaba yarageze ku yindi etapu ni hahandi nyine uwo ngowe nta nigaruro bamuhereza niyo mpamvu ibyo bintu ntashobora kubishyigikira habe na gato kubera yuko umwana umeze gutyo niyo yagera no mu rugo rwe ntabwo azanyurwa narwo ntabwo yanyurwa narwo niyo yaba afite iki azajya yifuza ibindi biri hejuru yiwe niyo nagira urugo rudafite ibihagije ni hahandi azajya agenda ukamubona mu mwanya ku gafone cyangwa se wenda yagiye gusetera noneho yagira akavuga ati burya ngewe umugabo yarananaye cyangwa se ndi umugore ngewe yantanye abana agashakira ibibaba bifite amafaranga noneho kugira ngo ajye kuri ya sitandadi wiwe ashaka agakora uko ashoboye kugira ngo abigereho bikabyara rero ingeso mbi umuntu uteye nka gutya ashobora kuba yakiba yakora ibibi byose bishoboka kwanza wabeshye uba wakiba wasambana uba buri kimwe cyose wagikora kugira ngo ugere ku kintu ushaka ibyo rero kuba utabasha kuba wakakira ubuzima ubayemo ugatangira kubeshya abantu ngo ngewe famiye yanjye niriya kandi atariyo cyangwa se ukavuga ati ngewe ndi imfubyi yamaramaje cyangwa se wenda ngo ngewe wenda ngo ukiri iki ngo mu rugo iwacu barankubita ukiri iki kugira ngo ubashe abantu nyine bakugirire impuhwe ibyo ni ubufite n'ubugome
Mwanya okuwa nyine wabu ndi ufite n'ubugome. Kwa wakia kani umuntu wakubyaye. Byo ngirenda nk'abantu bagira ababyeyi babo mama cyangwa baba papa. Hari ukuntu abaya gufite ubufite umubyeyi umwe. Noneho agakuriye ubwabo kugira ngo akumenyere buri kimwe cyose abashije kuba yago. Wowe ukongera ugakorera iyo kumwitakana. Ahubwo ngewe mana sinzi ndamutse nkanjye nkabimenya. Wenda ntufite ubushobozi. Nimba nakwirukana, nimba nagukorera iki simbizi. Gusa abantu badukurikiye batubwire iki ntango ari ikintu cy'ingenzi. Namwe muratubwira uburyo mwiyumvamo uramutse ufite umwana cyangwa se uramutse wumvishije umuvandimwe wawe yihakanye yuko muvukana cyangwa se yihakanye mama wawe cyangwa se yihakanye papa wawe. Akavuga ati ngiye bari abantu nta n'ubwo mbazi. Uburyo wakiyumva, uko waba uri kose ntabwo mbyumva. Nta n'ikintu wampa ngo mbashe kubyumvira. Noneho kemuhenda urundi rugero nawe uraza kumbwira. Urabona ubungubu turi mu gihe cy'ikoranabuhanga riri kuzamuka hejuru. Akantu kose ushobora kuba uzi ko turi hano muri studio. Ubungubu ushobora gukorora ebantu ugakotoraho akantu gatoya. Ubungubu n'umuntu uri mu Bufaransa abantu badukurikiye hano hose ugasanga niwe ako kantu wakotoyemo niwo uri kugasakaza mu bantu. Hari ibintu byinshi tugenda turebana mu makuru agiye atandukanye twumva ngo hari umupapa runaka yafatiwe mu rugo rw'undi muntu yagiye guca undi mugabo inyuma. Ibyo bintu byatambutse mu makuru hose mu Rwanda, abantu bose arabizi. Ngambwira noneho abantu ngenda niyo muri vakazi, noneho igihe cy'amashuri kiratangiye. Twibanze ku mashuri cyane, ariko ni rwo rugenda twafatiraho kugira ngo wumve iyo point. Urumva? Ubwo nyine yagiye gusambana, yaciye umubyeyi w'uwo mwana inyuma, abantu bose babibonye ku makuru. Abari bamusanzwe nda bamuziye nda nimba kushira yerekanye amafoto yenda yenda niyo batarayerekanye. Icyo ni ikintu cyiza cy'uko uwo mubyeyi nakenera kuvuga ngo agiye gusura umwana we. Umwana we azakoresha uko ashoboye kose byanga byakunda. Aho niho bizava, avuga ati uriya niba ni toto ni umukozi wo mu rugo. I am very good. Nubundi barakubizi wabihakana utabihakana. Nubundi birazwi uko bamufasha yagiye mu rugo rw'abantu. Rero nta mpamvu yo kwirirwa wenda ukora rere yo kubyitakana. Barako nta n'ikintu binavuze. Ko nubundi basanzwe babizi. Barabizi baramubonye. Nese uramwitakana ngo bikureho icyo gisebo? Oya. Abakuzi se. Noneho ibaze noneho umuntu ukuzi akavuga ngo akakumva uri kuvuga ngo njye uriya muntu ni umutonto wanjye iyo kumva kandi akuzi aba yari umuntu noneho ugiye kugukomesha yahita avuga ati shama njye sinakubonye uriya ntabwo ari umutonto wawe yarakubyaye njye muzi cyane muri karitsiye rwose uriya ni umupapa wawe noneho ngaho ubwo ugiye gusaba ko papa wawe yagiye mu rugo rw'abandi unasaba ko wihakanye iki isobaza ati bavuga ati uwo ni uwase kuvuna ntaho wihakana umubyeyi wawe ubwo wamwihakanye n'ubundi nawe uzagenda mu bandi ahubwo noneho nabwo ubihakane nta mpamvu icyo gihe ashobora kuvuga uwo muntu ashobora kwemeza ko umubyeyi wawe ugahita umubwira ati ngiye hariya barandeze nta n'ubwo aribo banabyaye ntabwo aribo bakubyaye noneho ni ababyeyi bawe oredi kubera yuko bagize ute bakureze ubundi umuntu uwo ari we wese wagufashe urikumva akakurera urikumva akaguha buri kimwe cyose ukeneye ntabwo ari umubyeyi ari umubyeyi wakubyaye akakonsa ku ibere cyangwa se akavuga iki umubyeyi n'uwo ari we wese wakumenyeye icyo ushaka akaguha uburere urikumva mbese akakwitaho mu gihe udafite undi muntu uwo ari we wese wakwitaho mbese reka mubaze uravuze mu mubyeyi umubyeyi wadabuta umwana ntabwo aba yaramubyaye ariko ni iki ni umubyeyi we si no mu mategeko ye n'umwana kurayi ari iki ari umubyeyi yego ku maraso ntaho bahuriye ariko ni umubyeyi kuko yamuhaye uburere yaramureze aramukuza urukumva amuha uburere umubyeyi uwo ari wese yaha umwana we ntabwo bivuze ngo kuba umuntu atarakongeje si bivuze ngo bikwereke ko ari umubyeyi wawe ubwo rero ko wajya kumwitakana ngo uyu muntu ngewe ngo ni uko bandeze ngo iki n'iki urukumva ntabwo bivuze yuko n'iki ni ababyeyi
wawe warakureze even niyo bavuga ngo numutonto wawe numufamilie wawe kuko nyine urikumva nyine uko byagenda kose irasobirasa rezo vuze umutonto wawe urumva nyine ubakomoka hehe ubakomokaho bivuze ngo nawe uko byagenda kose bikuri oya kuba oya kuko nihakana kose ntabwo bikuho yuko ari iki umufamilie wawe ahubwo ikiza wakora urumva wamganiriza wenda akaba yaca gufa akaza nyine atigize nawe nyine wenda n'abamuze akaba yakubwira ati yarerera iki akaba yasembaza akujya mu mwiza n'isura mwiza kane noneho tekereza noneho uramwihakanye ari ukuntu abantu bajya bicuza bwa nyuma umuntu akavuga ati njyewe uriya sinanamuzi mubyeyi akajyana ku gahinda k'umwana wamwitakanye reba tekereza akoze nka agisida ntabwo mbyifuje ntabwo mbivuze nk'ubyifuje agatataha nyine akitaba nk'imana sibyo uzicuza impamvu yatumye ukora cya kintu umutima wawe uzarinda upfa ukicuza uburyo kibyibuze n'umwanya wa nyuma wari ubonye utigeze nyine ugaragaza yuko umuntu ari umubyeyi wawe uko yaba ameze kose yaba mubi yaba yambaye ubusa yaba yambaye neza ni ikintu umubyeyi wawe nta kintu wanyemeza cyatuma umbwira ngo umuntu ngo birashoboka ngo navuge ngo isi yambye nta n'igihari yaba ari umunywi yaba ari umunywitabi umunywi w'inzoga umusambanyi iki ni ikintu umubyeyi wawe kubera yuko byonyine kubura aho ngaho uri ni ukubera we niyo yagenda agasambana akazana amafaranga akakwishyura minerivari ibyo ngibyo bikubesheje aho ngaho uri nibyo yagiye nyine kwemerera agatera agaciro ubu uri kwanga yuko akuzira mu buzima cyangwa iki yagiye kubikora kugira ngo akuzamure neza ugire ubuzima bwiza ntuvuga ngo uri kumwitakana ahubwo njye nanakavuga ngo navuga ati uriya mubyeyi nta katagira akora icyo ari cyo cyose umubyeyi yakora kugumana icyo reka nguhere indi fagiti igaragaza ko ukuntu uwo mwana ashobora kwihakana uwo mubyeyi we abantu umumama n'umupapa bagiye barakunda n'ababyara umwana ariko mu kubyara umwana umugabo ahise yihakana umwana aragiye umwana mama we akajya amubwira ati nubwo umubona mu nzira niwe papa wawe ariko kuri side ya papa we akavuga ati reka nta mwana njyewe nta nubwo mwemera ariko mu maraso ari umubyeyi wiwe urumva bikagenda akagenda nkanywa umwana yagira aho gukura waratangiye no kumenya ubwenge hanze aha biri gukunda akagaruka akavuga ati waba uri gutambuka yari mu bantu agashaka ko uza ngo umusuhuze ngo ni umwana uwo mwana tujya tubibona kenshi mu makuru ahantu ngo umubyeyi ngo umwana ngo yaramwitakanye ariko ariyo mpamvu yabiteye nigeze amenya uwo mwana ko yabaye umwana wiwe uretse kumva babimubwira uwo mwana ni gute atazavuga ati ngewe uriya si papa n'isubundi uramutse ubyemeye abanyarwanda bumva ukuntu bimeze ubu neza nkwereke rero wabihakana byose ni kimwe ntabwo birakora ahubwo n'ubundi kakwiye kubyara ubundi si uzi byarahereye kugira ngo akureke areke mama wawe atere kugira ngo agufashe erega bombi umubyeyi wa ababyeyi bawe barikundaniye hagati yabo uvamo ntuzi ngo bapfuye iki ntumuhaye n'amahirwe ngo abe yanagusobanurira impamvu atigeze akuzira mu buzima n'ese uzabwirwa n'ikimwe n'iki wowe uhagaze kuri side imwe ahubwo umuntu uwo ari we wese ubayeho muri ubwo buzima niba ufite umubyeyi uko aporocinga akavuga ati nshaka kukumenya mwana wanjye nubwo bwose haciyeho igihe njye nawe tutaziranye nakubwira ngo byemere ubanze umenye ngo ni iki cyatumye icyo gihe cyose atari ari kumwe nawe noneho ubone kumujajinga ahubwo se wowe umujajinga nkandi utazi kote yiwe erega ababyeyi barabeshya hariho n'abantu bashakana noneho umwe muri bo akigira nabi yamara kwigira nabi akavuga ati nta nubwo nsigiye umwana wanjye wenda nimba ari umupapa ati umwana wanjye ndamujyanye cyangwa se umumama ati umwana wanjye ndamujyanye agakura amushyiramo imico mibi ati umupapa wenda yarankubitaga wenda se umupapa umumama wenda wenda yari indaya cyangwa se yagira agate kugira ngo agire ate agushyiremo umutima mubi kandi mu by'ukuri wenda ari n'amabeshyo wakanga rero kumuha amahirwe yo kuba yakuvugisha cyangwa se ngo akuganiriza akwereke uruhande rwiwe ukabugize ute ni hahandi nyine wibeshye nanone ku yindi nshuro wenda wazagira amahirwe yo kuba wamenya ukuri nyuma nabyo ukazagira ute ukabyicuza yenda ubivuze neza cyane unabisobanuye neza cyane yenda tugana ku musozo
wowe wumvisha uburyo twaganiyemo ku ruhande rwanjye ruhande rwa Claudette nawe ufite uruhande uriho ariko yenda tugana ku musozo nuko buri muntu ahuri ufite ukuntu wumvishe mu kiganiro uko byari bimeze kuri side yanjye kuri side ya Claudette nawe ufite uko ubyumva ariko uko numva na buri wese yakumva wowe ahuri umwana ahuvu ukagera nta cyatuma wihakana umwe mu babyeyi bawe yaba ari umubyeyi wasaze se wisarishije yaba afite indwara runaka yaba akennye numva ko nta mpamvu yo kumwihakana mu bantu kuko ahuri aho uherereye imyaka ufite afitemo uruhare mu isi kugira ngo uze muri isi were kubona umubyeyi wawe atari kwambara Jordan igezweho atari kwambara Air Force igezweho atari kwambara Matia atari kwambara icyo ibyo wambara wowe wumve ngo ntacyari cyo kuko nawe hari ibyo aba yaraciyemo sinzi wowe uko byumva kugira ngo abantu batumva ngo twagiye muri koteyi na gutya ariko ikiza nuko buri mwana wari wo wese nimba udashaka umuvumo muri isi nimba ushaka kubaho neza nuko wahabana na mama wawe neza wabana na papa wawe neza biraryoha kuba wumvikana n'ababyeyi undi uko byagenda kose ntabwo icyo wakora icyo ari cyose ntabwo wakoraho yuko uwo nguwo uri kwihakana ari umubyeyi wawe ntabwo biravanaho yuko ubu uriwe cyangwa se ahuri cyangwa se icyo uri cyo cyose wakibayeho kubera yuko yagushyize ku isi yatabaho ntabwo wari kuba uriho yataba yarakugejeje aho ngaho uri even nubwo waba waragenda gukikorera ukagenda ukajya gukorera amafaranga ukagenda ukiga kubera kubera ubushobozi bwawe ariko yarakubyaye icyo nicyo cya mbere icyo nicyo yakoze kinini cyane kitumye uri aho ngaho rero ntabwo wowe ufite imbaraga z'uko wakihakana umubyeyi wawe uko yaba ari kose namwe mudukurikiye hari inama wagira abantu bamwe na bamwe bihakana ababyeyi babo wagira inama wakandika muri komenti bakamenya ngo si byiza se cyangwa se wenda nawe waba wumva ari ukuri ukawenduka ukabivugaho ugatanga uburyo ubyumva gusa ko twebwe ntabwo dushyigikiye umwana wihakana umubyeyi we kuko umubyeyi ni ikintu gikomeye abatamufite baba bumva bamushaka abatamufite birabababaza none wowe ntumushaka ntabwo ari byiza aho kugira ngo ube mu isi wicuza ahubwo wabaho uvuga ati ntako ntagize namukoreye buri kimwe cyose ariko arananira wowe ukabaho nta mutima ugucira urubanza wakoze icyo wagombaga gukora nk'umwana rero kunda mu babyeyi bawe ukunde uko bari ahubwo urwane nuko baba wabakura ku cyiciro bariho ubashyire ku cyo ushaka ntacyo bitwaye maze mujye mugendana mu nzira nta shemu bagutera icyo cyari ikiganiro twari tubafitiye uyu munsi mwari muri kumwe nanjye Claudette nziza na Raymond murakoze kubana natwe.